Ibintu byo gukopa, umbabarire, sinzajya, umbabarire. Bivuze ngo yaba n'umugore wawe, yaba n'inshuti yawe, ntabwo nemeye guha ideni. Ego, ko niyo yaba murumuna wanjye, ikindi niyo yaba ari na mama wambyaye. Nawe? Njyewe ubwanjye. Ese Nanjye ubwanjye nzajya nkwishyura. Sawa. Jya wishyura. Suyazi se original ni icya munani. Ibyo N'uw'icya nta tanu kibazo. n'uw'icyane yashyize kuri code. Kandi kugira ngo unyindike. Bose Ni ikiro nabwiye cy'umuceri cyonyine, nta wabwiye ngo kindi. nze. Umukobwa mwiza, uje musa Ikintu asanzwe rero gihari, agukopa. Asanzwe agukopa. Njya nkopa. Sibona buri nkamwishyura. muri ba bandi Ahubwo njya ninda uyu nguyu buri munsi. Ukanamwishyura nta kibazo. Ariko Jya byarangiye. wishyura. Byarangiye, bosi yabihakanye, ntabyo nzongera gutanga ahubwo Niba mfa ariko amafaranga. wajya Oya, ko ucisha make. winyirukana. Reka ajye kwa kadeni. Si umuturanyi, ntabwo twakumva ibyo ari kuvuga. Yego. Niko Ntuyanga, Nicola aha. Beauty Girl, ngasanzwe agukopa. Nimba se usanzwe ukishyura neza nta kibazo. Njya nishyura pe. Ntabwo nzongera nyine. Niko Ikosa oya, nararikoze. genda umuhe ikiro cy'umuceri, nta kindi agukopa. Yashyize kuri code nyine. Wenda na salisa. N'agasarisa. Yashyire muri Niko code nyine. umva. Nabonye. Umushyiremo n'ibindi birungo byose. Yashyire kuri code nkamwe ngo nawe uzajya wishyura mbere. Oya. Nje Genda umukope nta ribi. Iminsi. Aguhe bibiri cya bitatu, genda urye. Ndamugenda. Si umuturanyi, uyu mwana arasa neza ntabwo. Amara ibyo bintu bitekereza si wambujije. Niko Tugenda ngo Beauty Girl. imbabura yanjye We ntabwo wakwambura. Ngende ndarimuhe. Wowe genda umuhe nta bibazo. Tugende. Wowe ntabwo yakwambura kabisa. Shamana yanjye, uyu mwana ni ibintu.